Yes, muraho neza nanone, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kuri mwe mwese aho muherereye hose, mukomeze kugubwa neza mwamfuramye. Reka ngire nti amahoro n'imigisha biva ku Mana bikomeze kubana namwe buri munsi kandi kenshi aho muherereye hose. Nyuma y'intambara zimaze iminsi zihwihwiswa zivugwa hagati y'abayutubazi bamwe bagiye batandukanye harimo Yago, Ufata ku mavuta, Bruce Melody, The Ben ndetse n'abandi batagenda bavuga rumwe, bikomeje kugenda biba agatereranzamba iby'iyi showbiz nyarwanda, aho benshi bakomeje kugenda bayihindanya bayihindurira isura yayo. Ubu ngubu bikomeje kuba agatereranzamba cyane dore ko ubu ngubu kuba kuri iyi si bisaba kurwana intambara ihoraho cyane. Umuhanga yarabivuze neza cyane aravuga ngo tuzi neza yuko iyi si yamyeho, ngo kandi kuyibaho bisaba ubundi bwenge budasanzwe ndetse kuko habaho intambara akenshi z'urudaca kandi zidasiba buri munsi kandi kenshi. Ibyo muri iyi showbiz byo bikomeje kuba agatereranzamba cyane, abayutubazi benshi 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 bakomeje kugenda bishakira amaviyuzi batokinga ku bandi. Nyamara ariko noneho dore iki kintu cyiswe puranka cyo, puranka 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 yishe byinshi, igiye gusenya byinshi cyane. Ubu noneho hari guhwihwiswa amakuru ari kuvuga kuri Sabe, ariko nyamara buriya ngo imijugujugu akenshi iterwa mu giti gifite imbuto. Uyu munyamakuru Sabe wa Isimbi TV ukomeje kugira abantu bamukurikirana benshi ku mbuga nkoranyambaga, dore ko kuri YouTube ubu afite abarenga miliyoni bamaze kugenda bamukurikira, bamaze kumukorera subscribe, bigaragaza ko afite ibiganiro byiza. Ubu hari gucicikana videwo neza neza y'urukozasoni basebya Sabe. Ariko se ibi bintu byo gusebanya ku ma YouTube bizarangira ryari? Aba bayutubazi bashakira amaviyuzi mu gusebanya, ibi bintu bizarangira ryari koko? Bikomeje gutera agahinda, bikomeje kubabaza, aho abantu basigaye bakina amapuranka ngo ni ugushaka viyuzi, aho abantu basigaye bakina amapuranka bagasebya bagenzi babo, ngaho aho babika ngo bapfuye nyamara ari bazima. Ibintu by'amapuranka mwa bayutubazi mwe mubireke, ibi byo gukina amayutubazi mubireke, ibintu byo gusebanya mubireke. Ngaho ngo Sabe ngo yasimbutse ngo igipangu, ngo yavaga hehe, ngo yavaga ngo gusambana. Ariko se ikimenyetso musiga mufite ni ikihe? Niba mubonye muzanye akavidewo ka nyirabureshwa kari aho ngaho ngo mwamufashe ngo asimbuka ngo igipangu, nyamara icyo gipangu yasimbukaga yari yajyanye namwe, niko ye? Ese uwo nguwo muvuga ko babafatanye koko yari yagiye ngo guca inyuma undi mugabo? Ibyo ni amatiku. Ikimenyetso mufite simusiga ni ikihe? Sirivupure bayutubazi, mugorore inkuru zanyu mukora, mugiye gusenya imitima y'abantu benshi cyane. Ibyo mubihagarike, ibyo mwise ngo ni amapuranka, ayo mapuranka ararikora, nyabuna mureke. Bantu mukurikirana amayutubi, bantu mukurikirana videwo z'amayutubizi, mugire ubwenge mushishoje, mushishoze cyane. Umunyarwanda we yaciye umugani aravuga ngo aho umugabo aguye undi ateraho utwatsi. Si ngombwa ko niba ubonye mugenzi wawe yaguye mu ikosa nawe uhita ugendanira bwo ngo utangire uzamure umusebye ugire ute, ibyo ntabwo ari byo. Ese ubundi aba yagutumye kubivuga? Kariho amatika ava, ariho amatika ava no gutikurana, ngo mwamubonye ngo asimbuka ngo igipangu, ngo dore ngo videwo ngiyi. Ese uwafashe iyo videwo nawe bajya bamukurikirana bwa mbere, ubundi yamufashe videwo yari agamije iki? Niba atari ya matiku, niba atari kwa gusebanya kwa bamwe, ubundi iyo videwo yayifataga ari nde wayimutumye? Yari agamije iki? Mujye mumenya ko haba harimo no guharabikana. Bantu mukurikirana amavidewo ku ma YouTube, mugire ubundi bwenge budasanzwe, mugire ubundi bwenge budasanzwe, mujye mushishoza, mushishoze cyane, mushishoze cyane, kandi mugerageze mwirinde mwa bayutubazi mwe, mwebwe mwitwa ko ngo mwamaze kugira abantu benshi babakurikira cyane, mukirwa mutokinga ku bandi muzi ko namwe nta wabavugaho. Mumenye yuko nta banga rikiri mu isi, byose byagiye ku karubanda. Nta banga rikiri mu isi, byose byagiye ku karubanda. Sirivupure, Umenye ko uko uri guharabika abandi, nawe ejo ariko bazaguharabika. Nyabuna mushake inkuru zubaka Abanyarwanda. Izo nkuru zisebanya, zitikurana, muzigumane mu mitima yanyu. Ibyo ngibyo ntabwo twe tubikeneye, ntabwo tubikeneye ibyo, ntabwo tubikeneye ibyo. Izo nkuru zanyu zisebanya muzigumanire mu mitima yanyu.